numvise avuga ngo yampaye ngo n'amashampanye ngo ndanywa ndasinda umaze gusinda mbabwira ko ngiye gufata ngo sehe urubuga ngo kuko ngiye gukora kudeta nakubiswe n'inkuba sehe bwose arakora kudeta arikora kudeta kandi ari ku butegetsi Bakunzi ba radio Ishakwe inshuti zacu turabasuhuje iyi ni radio Ishakwe ivugira Washington DC muri kumwe na Sixbert Musangamfura kuri mikro uyu munsi turi ku itariki 13 z'ukwezi kwa kane umwaka 2021 uyu munsi dukomeje bya biganiro byacu twahaye inyito gutsindwa kw'inzira bwoba XFAR bikomeje kutavugwaho rumwe iki kikaba ari igice cya 12 muri iki gice cya 12 dufite umushyitsi wifuje kuvuguruza cyangwa se gukosora ibyo twavuze mu biganiro byacu byatambutse tukaba rero tuza kumugenera kino kiganiro cyose kugira ngo ashobore kuvuguruza ibyo yemeza ko twavuze mu buryo butajyanye n'ukuri ntabwo nirirwa mvuga izina rye muri iri riburiro araza guhabwa umwanya atubwire uwo ari we umutumire dufite uyu munsi rero yifuje kugira ibyo yuzuza cyangwa se akosora kuri ubwo buhamya cyane cyane ko aravuga ati mwamvuzemo mfite uburenganzira rero bwo kugira ngo nkosore ibyamvuzweho ibyo mbona bitajyanye n'ukuri nagira ngo ntiriwe njya muri byinshi cyane muhe ijambo abibwire numve ko anatwumva neza muri studio mbaje gusuhuza Sixbert Musangamfura urahora komeye ndaho wakwibwira rero abatwumva ndajya ngo mbanze mbashimire yuko rwose radio yanyu Ishakwe yatanze ikiganiro kandi icyo umuntu yumva kitamunyuze mukaba mwa uruga kugira ngo yisobanure ngiye nitwa Majoro Karangwa Petro Claveri nkaba ntuye hano muri Hollande mu Rwanda navuga bindi bya nyuma kuko nabaye muri nite nyinshi za gendarmerie nategetse mu gihe cy'intambara nategetse service de renseignement general ari yari shiza no kuvuga ibiro by'iperereza bya gisirikare muri ministeri y'ingabo kugeza 1992 ni gihe wabitegekaga ndava intambara ndavanjya muri gendarmerie ntegeka ibiro bya kabiri nabwo bishinzwe iperereza muri eta major ya gendarmerie simbwa na koneri Rutayisire ni wasimbuye muri ministeri nabaye muri gendarmerie kugeza muri December 93 ndahava noneho njya muri minuwari njya kuba officier de liaison kugeza mbese intambara irangira ubu rero nkaba ntuye n'umuryango wanjye hano muri Hollande muri make ndumva ari ibyo nabavuze urakoze cyane kandi ndagira ngo ushimire nyine ko wabonye umwanya wo gukurikira biriya biganiro byacu nagira ngo rero tudatinze duhite tujya mu by'ukuri ku mpamvu yatumye dukora kino kiganiro mu byo twavuze ibyo wifuza gukosora ni ibihe ibintu nshaka nifuza gukosora ni ibintu Major Bamu Sabankunzi yavuzeho bijyanye cyane cyane na raporo yaturutse muri Ministeri de la Defense nasinyeho ivuga
ibyo yakoze mu akiri mu gisirikare mbese ibintu yakoze bitagenze neza akamukora dossier dossier ikaba transmis au parquet. Iyo raporo nasinyeho yari nasinye kuri procès verbal de transmission ya dossier yari ivuye muri état major de l'armée. Ye nicyo najya ngo nyine mvugeho impamvu uko byagenze ko major Bamusaba Kunzi avuga ko iyo nyandiko wayikoze ubitegetswe na Serubuga urabivuga hiki ndumva major Bamusaba Kunzi ari umuntu utarukwiye kuvuga ibyo ngibyo cyane cyane ko yanatiyese personnel muri ministère de la défense akanateka personnel muri ntumuza agakora no muntu muri état major mu bya personnel no mu ofisiye uzubwenge ntago yavuga ngo giye nakoranaga na Serubuga kandi chef wa direct yari rusatira nkorera ministre de la défense ntago ngize nkorera muri état major de l'armée ikindi rero anta ku gendarme nabaga muri état major nakorera na état major de la gendarmerie ntago nigeze ntiyekwa na rume na rimwe hari nandi makuru menshi twagiye tubona yavugaga nyine yuko Colonel Serubuga na Colonel Rusatira batumvikanaga cyane ku buryo yenda koko bishoboka ko bitari korohera Serubuga kugira ngo aze guha amabwiriza abantu bakora muri Ministeri y'Ingabo cyane cyane bayoborwaga na Colonel Rusatira. Nagira ngo rero nkubaze iyo nyandiko yohereza dosiye muri parike amateka yayo nayahe ubwo ndashaka kuvuga amateka ya dosiye ubwayo nayahe kugeza ubwo bikugezeho ukavuga uti dosiye ndabona yajya muri parike amateka yayo nayahe ukurikije ubunararibonye wari ufite mu kazi ibyagomba gukorwa byose byari byarakozwe ku buryo dosiye yari igeze igihe cyo kujya muri parike mbese mu byukureka ntagirire aho dosiye yaje gutangira yasaba kunzi ndumva ryo byaba byiza kubera ko nabikurikiraga Saba Kunzi le 3 octobre bamuhaye yagiye ku Kakiru bamuhaye ikamyo y'amasasu amasasu agomba kujyana kuri front ayo masasu yaje kuyaka ni nayo masasu yari asigaye yonyine muri stock ya gendarmerie kuko andi masasu yo muri arume harashize amezi atari menshi barayatwitse noneho amasasu yarasigaye yonyine nayo muri gendarmerie bohereza major Bamusaba Kunzi wakoraga mu biro bya kane byo muri état major de l'armée kuza gutwara iyo kamyo yikaraza amasasu baramuha ikamyo nkuko abyivugira nagiye mwumva muri interview yagiye atanga yasabye yuko muri arme bamuha abasirikare bo kumuherekeza kugira ngo bescorte ayo masasu avuga ko bamuhaye abapeye mu 15 bakamuha na operateur radio akaba yari handika mu yakabiri yavuze yarimo umukora rimwe biribwa kubera ko état major ye yari yamuhaye imisi yo kujya gushinga imposte logistique mbese mu burenze za Rwamagana kugira ngo azabashe kuba yaravitaya abasirikare bari kuri front ubwo nawe amaze kuyimuha ibyo yivugira ku byo yivugiraga we amumva ikamyo imwe ngo arayibwira ngo niyikomeze mu gene ngo arayisanga i Rwamagana iyo kamyo yarimo promesse ja major ndumva yari imbaraga ariwe kuvoyaga afata indi kamyo yindi ngo irimo umukapura arayibwira ngo nigi Kanombe mbane ibintu ndere guhera aho ngaho numva ari ibintu nyine bitari bifututse urabona amasasa asigaye gutyo make baraguhaye kandi ugomba kuravitira kuri fro amakamyo ukava ngo nagene ngo urasanga ngo urwamagana mu kilometero zingahe utayi yagumyeho ugubane n'abantu n'abasirikare bagumane bose hamwe ngo nugiramo kugeze no mu nzira aramutse hagize ikibazo ubona ko yarwanaho igihe numvise aho ngaho byitangira harimo umuntu mu ofisiye umubamu harimo ikintu kimeze nka irresponsibility ariko dukomeza ibyo biranteye aragiye
ageze Rwamagana yakamye amasasu iri kumwe ntuza Promesse Jean Major Mbaraga abajije bambwira ko ntayo batayibonye arakomeza aragenda aca kuri za barrage za gendarme magana I Kayonza bambwe bati yo kamyo nayo twabonye aheza Kayonza nangwa ntawe avuga ko ntawe yabonye murumva deja byo bitangiye kuba ikibazo ubwo rero hageze kuko nakurikiraga nanjye kubera akazi nakurikira nari ndimo byose nabikurikiraga bo nkawe yavuze ngo asinye muri leta majoro yuko yabuze ikamyo agire gute urumva ko ubwo yatangiye afite kwijya mu bindi bibazo bye atanabisobanuye ngo avuge ko byamugendekeye mu nzira amakuru yanyu ifite rero nuko ageze aho ngaho I Kayonza yasanze hari batayo batayo ya n'ubicyo gihe yari koloneli Musonera cyangwa kiri major sinibuka afite batayo y'abantuza y'abarikiri bo mu bontuza mu bigo ntuza mu Mugesera bahageze yabo kumana nabo ikintu yakoze mu makuru n'icyo nafashe icyo gihe numvise hari yabwiye kompanyi imwe yari aho ngaho arayibwira ngo veza kiziguro ngo hari abasirikare ngo abonye baje baza umugo kuba baje ngo rande bandade badafite urudre ngo nibagira ara hoteli y'iyo kompanyi babarase noneho umukoma na kompanyi aravuga ati kamwe nabona gukora ibintu gutyo ntabanjije kubaza komanda wanjye kiziguro ni he tugereranije naho bari bari ndumva bari Kayonza nyine nk'uko bisobanuye siguro yarindi ni mbere ni ukuvuga ni mu gice cy'umutara mbese aho urugamba rwari ho rubera ye ariko ntabwo nageze kuri Froneza ni muri ibyo bice ratarashyiraho poste de logistique ye deja ikamyo imwe yayibuze urumva yarasiganye ikamyo nageze Kayonza abwira komanda wa kompanyi yera aho ngaruka iyo kompanyi ntabwo yari ye yari ya Musonera arabwira ngo abonye ngo abantu baje birukanka mbese basirikare ati nibagira ara hoteli yawe mu barase none umusirikare abavuga ati ntabwo bazason chef ati byo umuntu uzambwiye saba kunzi ati ibi ni ibiki ati nze kurasa ati no ndamubwira ati nturasa ati urasa ariko ari guha itegeko nturasa aho ngabo ntabwo ari abanzi no ari arte iyo ngiyo yari kompanyi yari batayo yatirwa na majoro ya uri Kigali rwarakabije yatirwa na rwarakabije yatirwa na majoro rwarakabije icyo gihe noneho bahageze rero urumva nyine kubera bavuze ngo ratanye kugira ngo bayirase urumva ko harimo ikintu gitumvikanaga none se ibyo byabaye nyine uwo munsi yari yafashe uwo munsi yarajyanye ibyo bikoresho exacto eshatu cyangwa ebyiri kuko avuga ko ku itariki ebyiri rwo babimuhaye nimugoroba nibyo noneho akanavuga nyine ko mbese ubwo turakomeza ibyo bise ubwo ni ku itariki eshatu cyangwa ebyiri ni rutrua no byabaye noneho ubwo amazi abonye ibyo bitabaye asubira Rwamagana biri muri raporo ya Haguma noneho ageze Rwamagana agenda abwira mu kigo yuko imbese ngo inyenzi ngo zinjiye Rwamagana yuko aba ofisiye benshi biri muri raporo yavuze ko bifite na umugabo azabizana bishyire kuri ntuza tubisome twese kuko iyo raporo ntayo nahunganye jyewe noneho ku buryo Haguma we yavugaga yuko ugenda mu telefoni icyo gihe njya mu numvisitasiyo uko imeze arambwira ati baje bati abantu baturasheho kandi bambaye imyenda ya gisirikare ya Armée Rwandaise nawe ubwo yabyivugira ko hari abasirikare batumye muri escorte hari abasirikare batatu bapfuye ibyo nabyo wumvaga ibintu bidasobanutse none watangiye kuza yinjira mu kigo atanga amategeko agira gute Haguma yamwiyamya ku buryo ageze afashe n'imbunda ngo ati ntutambira mu kigo ndakurasa ubona ibintu bidasanzwe noneho urumva ari nyine guhera kuri ibyo ngibyo avuye Kayonza yari afite imodoka
yagendagamo yabonye plaque militaire cyangwa plaque civile ibintu byaterwa no kwibaza na imodoka hari plaque civile narayibonye nanjye ubwanjye bukakiro none nkibaza umuntu akibaza nyine ibyo yararimo yuko iyo modoka wayibonye kuzihe tariki ubwo ngubwo ukiye bwo umunsi yari yagiye cyangwa uwo munsi yari yagiye ndumva gye nabivugira nka rutura ni mugoroba ku mugoroba niho nayibonye ariko numva ntabwo nibaza uko byageze ku cyo gihe bwo numva abantu bari bahuye nayo bavugaga yuko nyine Rwamagana yafashwe iyo kunyereza hageze mbese muri ibyo byose Rwamagana uretse ko sibyo ndi buvuge nk'uyu munsi ko siyo byanzinduye Rwamagana habaye nandi marorerwa hari indi kompanyi yacu yarashe kompanyi yarashe batere ya Musonera ikompanyi imwe ijya ande bandade irahunga habaye ibintu byinshi biteye ubwo birwamagana none urumva rero urumva muri icyo gihe cy'intambara yubonye nk'umuntu nk'abo ofisiye bakuye ibintu nk'ibyo ngibyo abantu batinya gutekereza ko ari wenda tuvuge ari senke mukorone babandi ari abantu bakoranaga n'umwanzi nta kuntu tutashobora kubitekereza gutyo ubwo ni bwo bisaba kunzi rero yafashwe arabyivugira afatwa na G3 de la gendarmerie wari posiyane bagize muri posiyane hamwe na Nsengiyumva urumva rero ibyo bintu ibyo ko Nsengiyumva yarashinzwe iperereza muri gisirikare deja urumva deja au départ urumusirikare ibintu byo muri mu ntambara byari urumva ni cya giteye ubwoba atakaje amasasu aravuze ngo agwe muri ambiscade ngo bayamutwaye niko yagiye abeshya ikindi cya kabiri arimo kubwira abantu mu kigo cyo muri groupe ngo abantu batewe kandi atari byo kubera ko lokatre gatsinzi yagiyeyo agezeyo kuko iramaze kuba shobita amajoro icyo gere bashyizeho agiye asanga Musonera cyari Kayonza n'umugabo ati kuva ngo Rwamagana yatewe ati bimeze bita ndatirekada atahubwo terekanze musanjye ngwe Rwamagana araza ramusanga asanga hagati ya Kayonza Rwamagana nta mwanzu uhari ahubwo ni nawo kaduruva kabaye krepa Paris abakunzi naba nundi wari ufite indi kompanyi wari warashe batayo ya Musonera nterwa mvuga ngaho kuko sicyo ntabwo aricyo ndavuga kuri sabakunzi gusa urumva nyine urumva biki iyo comportement yari afite mu gihe cy'intambara urumva nta muntu nakuna atari guhagarikwa setero minimum baramufashije ndibaza ko rero nyine turaza kugaruka hariya nakubazaga niba dosiye mbese kiriya gihe avuga ko dosiye yoherejwe muri parike niba niho wari ugiye kugana n'ubundi ko nguciye mu ijambo niba mbese yari yaranyuze mu nzira zose zo kugira ngo bikorwe ariko nagira mu mbazi hariya none se ni gute buriya saba kunzi yari kuza akabwira urugero nka majoro rwarakabije kuri pozisiyo yaramusanzeho akavuga ati ikiziguro abantu bavuye ikiziguro byacitse bimeze nabi kandi abasanze mu birindiro bazi neza ko aho hantu atigeze harenga ni gute buriya bintu byari gushoboka kuki mutabonye ko bashobora kuba ari ibintu banamupangiraga nta icyo gihe urumva information zatambukaga kandi n'aba ofisiye bari barabivuze babisubiyemo icyo gihe ukuntu byagenze n'amagambo yavuze kandi ageze n'i Rwamagana komanda haguma yakoze raporo imuvuga rwose birambuye urumva ko komanda haguma yari umunyakibuye wene umuntu yakuvuga ngo wenda baramuhimbiye kuko nta komanda haguma ntabwo yakoraga muri arume yakoze raporo y'ibyo yabonye ibyo yakoze ariko birumvikana yuko komanda haguma niba abonye ibikomerezwa mu ngabo hari ba lieutenant colonel n'uba bari ba lieutenant colonel hari posiyane hakaba na Nsengiyumva na Tore ndabizi ko rwose yari umuntu utinyitse cyane muri kiriya gisirikare kiriya gihe
abo bantu bakaza muri helikopteri bakaza mu kigo ayobora, we ari umukomanda, ndibaza ko icyo bari kumutegeka ntabwo ari kureka kugikora. Kandi yenda turaza gukomeza gatoya tuhavugeho ukuntu nyine nge ndibaza ukuntu umuntu mu majoro yagenda akajya mu kigo atayobora akajya gutanga amabwiriza no kugira gute biriya bintu ntabwo mubona ko yenda haguma ashobora kuba yarafite ikibazo nawe na barabyivugira yuko haguma yize mu by'Imana nawe yamuri inyuma kandi kuva icyo gihe cyakose ko nta kintu nta kibazo barafitanye nawe kandi wenda uburutse kubyana n'umuntu yitwaza ngo bya kiganduga haguma ari bunyakibuye ndumva ariko nta montage amukoreye umunsi ngo amuhimbire kugira ngo wenda ngo yuzuze umugambi basiruga bacuze urumva ko ari ibintu bicuramye kandi ibyo bintu byabaga ku manywa y'ihangu bose bareba n'abasirikare bandi bari kumwe n'ahantu haguma baga bahari bareba ntabwo yabikoze ari wenyine urumva ariko ari bagomba kubyireguraho ntabwo ari byo byarebaga ndumva nta byinshi nabikubazaho kuko uko bisobanura nkuko nawe wabuze uti hari ibintu byamvuzweho bitari ukuri ngira ngo nkusore nawe nza mubaza agire icyo abivugaho nagira ngo dukomeze mbwire nyine uko dosiye yakomeje dosiye rero umva ntuzahaguma yakoze sakunze yarafashwe afashwe haguma akora raporo yuko byagenze ayikora leta majoro ye noneho muri arme kuko wari wari batanze abasirikare bagiye beskorse ayo masasu dosiye ikorwa muri leta majoro d'arme abazwa na komanda zone yemeye bo dosiye imaze kurangira ubwo hagati aho ngaho kuko nakurikiraga sibira akazi kanjye numva ko bashaka gushyiraho kuri Martial noneho negera Colonel Rusatira kuko niwe chef d'etat wanjye General Rusatira ubu ngubu arambwira ati no ati no ati no ati kora note ministre uyumusobanurire kora note niyohereza kwa ministre atanga koro avuga ati dossier nibayizi muri transmet muri parike ibyo bya kuri mashyare ntabwo ari ngombwa ubwo nibwo twananditse nkora projet ya telegram nyishyira Colonel Rusinyine Rusatira wari chef wanjye direct none ministeri ibaza yuko iyo dosiye iza mu ministeri dosiye iraza bayohereza mu biro byanjye ibategeka garanse nyuma nyiha Epiphane hanyurwa imana kitemo na juin kite un officier juriste yari komanda kumana kapiteni sinibuka none kuko yari juriste rutse ko nanye nari officier wa gendarmerie nzi ko nashaka gukora procès verbal durase nyuma ndabwira nti fatije remaza avuye muri leta majoro d'arme n'ibingi byavuye muri leta majoro d'arme noneho dossier ubisome dukore procès verbal de renseignement tubi transmet muri pariki nta kindi umuntu yakoraga rero icyo gihe ni ugusoma mbese ibyo bakoze bakora synthèse ni ko bakora procès verbal de renseignement ziko kohereza muri pariki kugira ngo mbese dossier yihute ntabwo twanabitindanye kuko bavuga kuti noneho niba narengana reka bijye mu bucamanza ubwo bitagiye muri kuri Martial aziregure ahubwo ngo igume hagati y'abasirikare nicyo twakoze kandi kuko kiriya gihe hari harashyizweho itegeko ryo gushyira igihugu mu bihe bidasanzwe ku buryo koko ibyo by'urukiko rwa gisirikare nyine rwa kuri Martial rwashobora kurangiza imanza ko kanya byarashobokaga cyane byashobokaga kandi rero kubera ko twanga rederive zashobora kuzamo bya bindi byazagamo nyine ngo kuko arume bavuga ko arume ari abakiga ati buriya ati bamurashe kubera yuko ari umunyenduka kuri za derive rero twanga ko ishobora kuzamo bikajya no hanze niyo mpamvu nivuye ya ministeri de la defense twafashe icyemezo ko amadosiye bayohereza muri parike kugira ngo mbese ibintu habe boku transparency ihagije nicyo uko byagenze rero ese ikibazo nibaza kuba nyine yari yarabajijwe na komanda nzuwo nemeye mu gisirikare nkurikije amategeko agenga igisirikare nyine mwari murimo buriya byari byemewe ko umuntu mu majoro abazwa n'umuntu ufite ipetri iri hasi ye kuki batarebye niba byari byemewe yenda ubwo nta ikibazo cyane nta shingiro cyaba gifite
ariko niba bitari byemewe kuki batarebye umuntu ufite ipeti nk'irye cyangwa iriri hejuru ku bari bahari kugira ngo abe ari we umukorera dosiye cyangwa se ntabwo nta kintu mwagiraga cya komite de discipline no kuvuga akanama mbese ko kugira ngo ikabika kurikirana abasirikare bo mu rwego yari arimo igihe nyine kakabanza kwiga kuri dosiye mbere yuko ijya mu butegetsi cyangwa no mu bucamanza nta kintu nk'icyo cyari giteganijwe mu gisirikare oya mbese urareba intambara y'ibaro 1er octobre nyine duterwa hari akaduvayo kenshi abantu mbese ntabwo byari igihe cy'amahoro donc ubundi ari igihe gisanzwe en officier yabaye ikibazo abaye ni commission d'enquête ikikaba igategekwa na officier supérieur kuri uwo nguwo mbese baje gukurikirana icyo ni igihe cy'amahoro ariko reba rero urupfu gutobora intambara itangira twari mu kaduruvayo tutazi nibyo dukora tutazi niyo tujya ntabwo ari kujya muri byo ngibyo kandi ndumva ama connaissance ndumva zone me ntabwo yigeze abaza bamuhasa bakunze ngo amubaze ntabwo byari gushoboka ko ashobora kunze ari majoro il était présentiel kuri ntuza kuri zone emeye ntibyari gushoboka ari arigeri wari kumubaza ni Sengiyumva cyangwa Posiane no bari kumubaza nukuba ko muri make abari komanda nzone me cyangwa komanda haguma nta numwe wigeze amubaza no pas du tout ibakoze raporo kandi rero nicyo nakongeho nuko dosiye tumaze kohereza muri parquet burya ro procureur we yashobora gusubira inyuma akongera akaba akamubaza kuko ndumva bishobora kuba byuka ariko byanagenze procureur yashobora gusubira hanze yashobora gusubira inyuma akongera we akikorera mbese interrogatoire kwihutisha dosiye byari byiza koko kugira ngo dosiye ive mu basirikari cyane cyane ko nkurikije uko asobanura uko atanga ubuhamya bwe harimo ibibazo byinshi cyane ku buryo umuntu ashobora no kubirenganiramo koko ariko rero nanone kugira ngo na procureur abe yajya kureba abahamagari bari abakomanda bakoze ziriya za raporo kugira ngo baze kugira icyo basobanura nta na interrogatoire bamukoresheje nyine ni ikibazo gikomeye cyane cyane ko we avuga ko yafatiwe i Rwamagana agafatwa mu masaha ya kumanywa uwo munsi bahita bamuzana i Kigali ajya mu biro by'iperereza kwa perezida wa Repubulika niho byari biri nyuma anyuzwa i Gikondo ubundi barara bamujyanye mu Ruhengeri ku byo yageze mu Ruhengeri ninjoro ni ukuvuga rero uko mu by'ukuri aba bakomanda bombi nta mwanya babonye wo kugira ngo yenda se babe ba mbese n'ubuhamya batanze nge navuga ko ubuhamya mbese amaraporo yabo yari nk'ubuhamya kuko ntibamubajije cyangwa se ngo babone uburyo bwo kwegeranya amakuru menshi cyane yarebaga dosiye ariko iki numva atari we nakibaza kuko mu by'ukuri biragaragaza nyine ko ari ibibazo byari bihari mu mikorere cyane cyane byaturutse ku kavuyo k'intambara ikintu nagira ngo mbaze nkurikije imirimo wari ushinzwe wari ufite amakuru menshi cyane kuko hari aho bavuze ati hari abasirikare be batatu mubari bamuherekeje mubari baherekeje ibyo yari afite barasiwe i Rwamagana uko kuraswa kw'abo basirikare wakuvugaho iki kwagenze gute kwabaye ni ibiki byatumye mbese abo basirikare baraswa yagabye igitero babasubizaho umuriro barapfa cyangwa barabafashe barabarasa gusa wabivugaho iki uko nibuka icyo gihe mvugana haguma we yambwiraga yuko batewe n'abasirikare bambaye iniforume z'u Rwanda kandi bamaze kubarasa kuko baje barasa ku kigo abasirikare nabo bari muri position nyine de defense ba riposte bagiye kureba basanga nibo abasirikare bari kumwe muri escorte ya majoro Sabakunzi urumva rero ibyo bintu urumva ko byarimo ikintu cy'urujijo bidasobanutse kandi uretse n'ibyo ngibyo nibyo nakubwiraga yuko hari n'indi kompanyi indi byo simbyinjiramo yarashe ibatayo ya Musonera ukubona ko hashobora kuba harimo ibintu nyine bisa naho bifite urebye neza mu by'ubusesenguzi byo nyine byo kureba uko umutekano umeze kubashobora kuba harimo ubwumvikane n'abaduteraga
ukuntu byose nyine umvuga ibintu bidasobanutse ari niyo mpamvu banamufashe bagira ngo ajye kwisobanura. Njye ntekereza yenda ko buriya nka komanda haguma niwe mu by'ukuri wari ufite amakuru menshi cyane, kuko n'abo basirikare niba mbyumva neza barashwe n'abasirikare bahaguma n'abahaguma nibo barashe abo ngabo bandi. Nyine ntabwo byumvikana ukuntu major bamusaba kunze ari kuba yahawe abasirikare baherekeza ibintu yari afite ari abantu atangiye gukorana nabo uwo munsi ngo noneho ahite anababwira ati tujye gutera n'ikigo cy'i Rwamagana ngo abo bantu koko bajye muri position batangire barasa ikigo ari abantu bavuye no muri kompanyi PM police militaire kugira ngo bashyire abagireho ubwo bubasha ko kanya ari abantu agitangira gukorana nawe batanaziranye. Nyine aho ngaho umuntu yahajya impaka ariko mu by'ukuri uhora tubwiye ibintu nyine uko wari wabishyikirijwe nuko byoherejwe nyine muri parike kugira ngo dosiye ikomeze mu butabera. Sinzi mbere yuko tuva kuri aka ngaka niba hari icyo wakongeraho, noneho nkakubaza no ku bindi nari natekereje kukubaza bijyanye na biri wavugaga wifuza gukosora ku byo twavuze. Ako nakongeye kuri iyo dosiye ni uko kame mu nyuma yafungiye mu Ruhengeri byamubayeho uko abivuga birababaje birababaje rwose nawe ntabwo nakwifuza ko byari kubyambaho kandi uretse n'ibyo ngibyo rwose wakunze ntacyo twapfaga twari inshuti koko atari ubucuti ntabwo twasuranaga ariko nta n'icyo twanapfaga kubera ko yari ofisiye superiyeri namubahaga rwose. None ko hari aho avuga yenda nako bagakomereza ko hari aho avuga ko ku wa gatanu mwasangiye uriwe mu rugo noneho kanamubwira n'amagambo yenda twaza kugarukaho kandi nkaba numvise uvuga ko nyine mutasuranaga. Ntabwo twasuranaga rwose twarahuraga ahantu najyaga rwose mvuga nti urwo nagendagamo nabwo se nagendagamo nagendaga kwa Karemera musanzire we ko twari inshuti. Kwabo numvise avuga ngo yampaye ngo n'amashampanye ngo ndanywa ndasinda umaze gusinda mbabwira ko ngiye gufata ngo sehe urubuga ngo kuko ngiye gukora kudeta nakubiswe n'inkuba sehe rwose arakora kudeta arikora kudeta kandi ari ku butegetsi. Numvise ibyo byari bitoroshye nyine kandi ntabwo nongeye kujya kuvuma amashampanye we yavuze ko yari muri entreprise nyine afite nyine nabona musanzire we yamuhereza action kwa musanzire muri SGP nahe nari mfite ikamyo ya siteni ya romoruke ndumva atari amafaranga nari mbuze kugura champagne kandi ikindi cya kabiri natekaga sevedurance nyuma nabwo si amafaranga nari mbuze yo kujya kugura champagne nubwo atari nari ngiye kuvumbayo iwe nubwo rero nyine byavuze ngo nagiye iwe ntaho bihuriye njye natangaye. Ni ukuvuga muri make ko mutasuranaga mu ngo zanyu bikaba ari ibintu yavuze gusa bidafite ishingiro. Basi sinzi aho yabikuye ahubwo kumbwira ngo nanywe amashampanye ndasinda ngo ndangije ngo njya mbwira ko njya gufata serubuga kandi tutanasuranaga keke nayo nayo bahantu bivanye aho bivanye mu mutwe. Uvuze kuri Bwana Karemera Boniface ko yari inshuti yawe kandi akaba yari afitanye isano na Major bamusaba kunze aha nagira ngo nkubaze ikibazo mu byo yatubwiye n'ubundi hari ibisobanuro yatanze yerekana yuko utigeze mbese n'abantu bari inshuti zawe ko wabatereranye ntacyo wabamariye kandi wari ufite ubushobozi bwo kuba wagira icyo ubamarira. Nahera nyine ku rugero rwa Karemera nawe yarafunzwe mu byitso ndetse no mu gihe cya Jenoside ndibaza ko agomba ko yarabaye nawe inkirira hato ko ntacyo wamumariye kandi uvuga ko yari inshuti yawe. Yewe ndatangaye cyane rwose abivuze gutyo Karemera n'umuryango we uri hari i Buruseli unyesha kubaho. Karemera bamuteye kuri taverne Ranwi DC Society ko twaravonaga iteka ryose nyine uko bimeze ubwo ni ukuba mu ijoro ry'uwa gatandatu rishyira uwa karindwi. Wewe kuko yaratuye hajya ku Kicukiro uravuga muri 94 cyangwa 94 yego yaratuye ku Kicukiro mbese uri ku Kicukiro abagikanye uri ku kibuga i Kanombe agiye gutaha ku mugoroba wa saa mbiri umugore aramubwira ati ku kibuga sizi ikintu kiguyeyo
kubera ko ngira kwagamo minuwari rero ndamubwira nti imaze kumenya ko indege bayirashe y'umukuru w'igihugu ni byiza rero ntugura aho ngaho ntigumahuri ni ntuhave inutangiye kwideplace ntago uzikwemeza kandi koko ibyo nabubwiye byari byo iyo yibeshya akagenda kuko icyo gihe gaze president yahise ishyira rompo harya hafi ikigo cyayo yashyira baraje ikomeye cyane yari kwigwamo ndavuga nti guma aho ngaho uri ni nkubuje ni nzakubwira mu gitondo nituresa contact ngira nkubwire evolution hagati aho ngaho rero nagiye telefona n'abandi bose nyine numvaga kamwe bashobora kuba bari andanje numva nka na premier ministre Nsengiyaremye namutelefonnye telefona n'abandi dizamina kirwa mvuga bose mbabwira nti indege irahanutse nti ibintu bishobora kuba bibi Karemera mu saa 12 numva yari kumwe n'umugabo witwa Jean Marie Vianney Mbarushimana w'umwavoka hamwe n'umucuruzi witwa Suleiman wari muri umuntu wa Budara bari batatu bari muri annexe iruhande rwa restaurant mu gitondo mu saa 12 numva arantelefonnye n'akarwi nyine gatoya ati yewe ati twatewe ntibiteze ati twatewe ati barimo ati barashe hano ati bari baje kutwica ndavuga ngo mahuri ntindaje umuntu baratuje gusohoka mfata imodoka njya community n'aba escort wange bane ba gendarme ndasimbuka njyayo mpageze masanga hari aba jeep batatu bamaze kurasa abakozi be bose barenga 10 none we akizwa no kwari muri annex inyuma mu uzamu wari uhari avuga yuko nyine ngo minwa yamujyanye ariko arukubeshya murakaturu mbanza kuraba abakozi be niba ari ugihumeka wari urimo cyangwa ari umukobwa barashe mwibera atapfuye mushya muri community yanjye bamugira kuri Faisal babaje pasha kugaruka batatu bongira ntuze skotanye nabwo ndi mushyireho imbunda ndumwe bitari ikintuze grenade kwa stream niba kumeza kuza dusatira murasi babona nyine ko turi serie baratinya kandi amasasu bari bayamaze baragenda Karemera nagiye namusanga muri iyo nzu yari ari muri annex bageje kuyifungwa n'amasasu byanze bahinutse amazi neza hamwe n'uwo mwavoka ari Kigali deja we kuko n'umututsi Jean Marie Vianney Mbarushimana ndumva ari Kigali bononda bafata mujyana munuza muri Meridien maze kumugeza muri Meridien kuko rwose twari dufite inama nyine kuri SM tujyayo ngarutse umudamu wanjye arambwira ati n'abana bakaremera ntabwo bari basa ndavuga nti hari mu masaha yine ndavuga nti birakomeye mfata imodoka nshaka kujya kubazana ku Kicukiro ngeze hafi harya ya rompo y'abajepe baranyenterese butaka kuko bari banasahuye amabyeri barimo kunywa n'iki amabyeri ahenze baza kumenya ko ari igihe wamujyanye bari bandashe nkizwa n'abandi bangu baje pe bari barimo bahise babwira umuhungu bati urabona ko atari majoro uyu nguyu bumbana ngize imana nakomeje nagiye nafata umugore n'abana ngira ku Kicukiro nasanze umugore yari amaze guha passport abana be kubera ko umugore bakaremera bavuga ngo mbaye bavuga ngo ni muri umuntu ngo ni mushiki wa Rwigema umugore yahaye abana beza passport avuga ati mwebwe mfate passport ati yewe ibyanjye sinamenya uko biza kugenda ati mugende mwenyine ndabafata nabo ndabajyana mbajyana muri Meridien mbagezamo none se umuntu yavuga ngo ntacyo namumariye kandi ari yamukirije ubuzima uwo muntu yabagendera kuki ni Mombasa aho narindi yaza kunsura tw'abana barabizi ni kamyo yanjye ni wayigumanye muri Tanzania ngeze y'amafaranga arayampageze i Mombasa uwo muntu urumva tutari turi inshuti ikomeye cyane kandi sinari wenyine nakirije wakomereza ukaduha n'ingero z'abandi bantu waba warakirije muri kiriya gihe hanyuma tukaza kugaruka mu byo muri 90 ni menshi cyane nagiye na Orphelinat Gisimba muri le 2 juillet nijye wayevaka irimo abantu barenga 400 ubwo ni itariki ebyiri z'ukwa karindwi 94
Bo hari kari muri abo kwa Gisimba harimo umudamu wa Mugesera, Dr. Mugesera, Dr. Mugesera wa musaza ufite imvi, Mugesera anton uriya utwana wa wundi wo muri FPR, FPR. harimo Sonne Pause, harimo n'abacuruzi ba Kayiranga bari Kigali n'abacuruzi bakomeye, hariyo n'umuna na Pio Mugabo n'umugore n'abandi bose benshi bariyo i Kigali. Mbese mu mujyi i Kigali hari abantu barenga nka 500, ubu ngubu babaye n'abagabo n'imyaka ishize nyine. Abo bantu uvuga sinumva ari abantu bakomeye, bamwe muri bo ni abantu bakomeye muri FPR cyangwa bagiye bagira n'imyanya ikomeye cyangwa banakomeye wa mugani i Kigali, kuki bagushinja jenoside? Babigushinja bahereye heho? Nicyo umuntu ayoregwa nyine, ahubwo rituma nyine kubera ko bo baje ko abakeje abatutsi ari FPR yonyine, kandi mu by'ukuri aribo baje, ahubwo baje bateye bajya gufata ubutegetsi. Abatutsi bo mu Rwanda bakirijwe n'abahutu bene wabo babanaga, kandi nabo barabizi, kandi bitanye no kuvugwa n'ubyo tutabitindaho, biriya babikora kubera nyine inyungu za politiki zabo. Me ukuri kurazwi kandi kuzagaragara. Niba narakurikiye neza ubuhamya bwa Major Bamusaba Bakunzi, aho yavugaga ko ntacyo wamariye Karemera, cyane cyane gene naketse ko yavugaga muri kiriya gihe cyo muri 90, kuko yafashwe mu byitso aza gufungurwa, kubera yuko nkurikije uko byasobanutse mu biganiro twakoze, kubera yuko ari we wari ufite za lisansi zari mu mayira zigana mu Rwanda, kandi ari washoboraga mbese kujya kuzikura muri Tanzania. Akavuga rero ko ntacyo wamumariye icyo gihe cyo mu kwa cumi muri 90, igihe hafatwaga ibyitso. Nabyo ni ukubeshya. Karemera afashwe koko, afatwa mu gitondo ariko muri après-midi yavuyemo, kuvuga ngo ntacyo namumariye. Ubuse ko jyewe nakoga muri renseignement abirwa n'iki, icyo nandikiye ministre niwe perezida, raporo namwandikiye. Bien sûr umuntu washyizemo imbaraga zigaragara ni ministre wa commerce witwaga Nzabahimana, ndibaza ko ari Nzabahimana, Nzabahimana. nawe yari inshuti ya Karemera niwe wabo, ariko ntabwo yavuga ngo ntacyo nakoze. Nakoze uko icyo nshoboye. Icyo nari nshoboye rero nagomba kukuransenya nanjye nkerekana ko umuntu wanjye ucutangiye arenganye. Izi mbaraga se nari mfite ni izihe zo gukoresha? Ndumva ibyo avuga, ntabwo yari azi ibyo avuga. Mbere ibyo no gukora nabikoze. Mu biganiro twatambukije cyane cyane muri ubu buhamya twahitije muri kiriya gice cya gatanu cy'ubuhamya nyine bwa Major Bamusaba Bakunzi, byahise mu kiganiro mu gice cya 11 ku biganiro twakoraga cyangwa tugikomeza ibiganiro twahaye inyito gutsindwa kw'inzirabwoba FAR, bikomeje kutavugwaho rumwe. Hari ikindi wifuza gukosora? Hari ikindi wumva twavuze wifuza ko wagira icyo uvugaho tutavuze ahangaha? Ikindi nakongeraho ni uko nababajwe, uko nabivuze nababajwe n'ibyamubayeho, ariko ikintu nyine occasion majoro Bamusaba Bakunzi atafashe ni uko muri juin 92 aba des officiers bakuru Ubwo ni bakoresha urubuga ukuvuga kwa gatandatu igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kabiri. na kabiri des officiers donc hariho guverinoma ya Sendyaremye, Dr. James Gasana yari ministre de la Defense, Minisitiri w'Ingabo. ministre w'ingabo, bafata icyemezo cyo kugira ngo bashyire izo ofisiye bakuze kubashyira muri retraite, bagize igihe cya retraite. Ubwo nibwo bashyizemo ba koloneli Rubuga, ba koloneli Rwagafirita, ba koloneli Posiyane, ba koloneli Ngayinteranya n'abandi benshi. Muri icyo gihe rero bamaze kugenda muri septembre 92, guverinoma Sendyaremye, ministre James Gasana yashatse kugira ngo bongere basubize mu ngabo abasirikare bari barafunzwe, babona ko dosiye zabo administratifu zitagenze neza.
kugira ngo bongere babagarure mu gisirikare. Ubwo batumye abantu bose bari barafunzwe kubona ko umushyira atakozwe neza bashagaruka ba integration yongeye gukorerwa baye bamajoro Nyampame ba koloneli bankuriye kubona baye barafunzwe cy'amayuya kandebe ndi ubwami nkuriye kubona Nyampame ndi ubwami nawe yaragarutse ko nase bakunzi nawe bamutumyeho kugira ngo nawe abe integre ntiyaza umuntu yakibaza impamvu ata profesiyo iyo kaje kunywa garuke noneho niba agize n'ikibazo yarenganye abisobanuye kubera yuko abavuga ko bamuhigaga bari bagiye ibyo nyine umuntu akabyibaza none se ubwo yagumye gutegereza imyaka 30 ngo ngiragare icyo kibazo none ahangaha umuntu yakibaza icyo ashaka kugeraho n'ikibazo nibaza ariko hari ikintu gikomeye cyane aho yaramaze kunyura nkurikije ubuhamya bwe na ahantu hakomeye cyane ibigeragezo yahuye nabyo kandi n'ibibazo yagiye ahura nabyo bitewe na bagenzi be b'abasirikare ndetse nabo bari no ku rwego rumwe cyane cyane hari nk'ubuhamya yagiye atanga avugamo abantu bari muri promosiyo zimwe ati nk'uyu naramwizeraga nawe nsanga yarantaye mu mutego cyangwa nsanga yarangambaniye birumvikana yenda ko ashobora kuba icyo gihe yari yarazinutswe yumva ibyo yatekerezaga mu gisirikare ntabyo kibonamo bityo akumva atasaba kugisubiramo niko nkeka ntabwo nzi icyo bitekereza ahubwo yee ndumva icyo cyoze wa ariwe wakibaza ariko ndumva ahantu hose abantu bose bonaga ari abanzi be numva bidasanzwe sinzi uko umuntu abifata ubu mbese ntiwakisubiriza ariko ngenda abona bidasanzwe kuko yarabonye okazion nziza yo kugira ngo mbese akabora agize yaza akakabwira nyine doteje mu segasano uri mise de la defense kandi yari umugabo w'umunyakuri yeka yuko yari kuba yarenganuwe kandi niba hari icyo cyabaye kiba cyakurikiranwe ari kubona ko yahisemo kugiceceka kagitegereza imyaka 30 akaba ari akigaruye mboneho nifutemo akabazo ubwo ndumva ari abyisubiriza ya urakoze cyane nibutse hari wavuze nyine bijyanye n'ukuntu bagaruye mu gisirikare abasirikare bari baravuyemo cyangwa abasirikare amadosiye yabo byagaragara ko uburyo bavuye mu gisirikare butakurikije amategeko nk'uko yarameze muri kiriya gihe ndibuka ko cyangwa hanavuzwe yuko hari abasirikare bashatse gukora kudeta bashaka kwica Dr. Nsengerimye Dismas wari minisitiri w'intebe ndetse na minisitiri w'icyo gihe w'ingabo James Gasana muri abo basirikare bavugamo neretse ndibaza ko icyo gihe neretse Manuel yari kapitene bakanavugamo na majoro Ntabakuze wategekaga cyangwa ari muri mu baparakomando b'i Kanombe bakaba ndetse bari bahagurukije n'ingabo bagahagarikwa bageze za Remera batangiye ndetse bagiye gukora kudeta bakanavuga ndetse byo ariko naranayibonyeyo telegram yakozwe na kapitene Neretse abwira abayobozi b'ibigo bya gisirikare mu gihugu hose avuga yuko ngo abasirikare ngo babajepe batishimiye kugarura mu gisirikare abantu ngo bagambaniye ingabo nawe uribaza umuntu ari umukapitene afite ikigo ayobora nubwo yari yarahawe umwanya yenda kubera ko yari umunyakazu nyuma kandikira abayobozi b'ingabo mu gihugu hose birumvikana ko icyo cyari ikibazo ndibuka rero ko icyo gihe hari hagiye kuba iyo kudeta sinzi niba hari icyo ushaka kubivugaho cyangwa niba ntacyo wabivugaho oya ntako nta icyo mbivugaho kubera yuko natirega garanse nyuma ibivuga ibintu byose byavugana nabikurikiraga haje kuzamo ikintu kimeze ibyo uvuga byo nibyo koko bateo parakomando yagarukiye mu nzira bavuga ngo ije gukora coup d'etat ngo ivaneho guverinoma ya Nsengiyaremye kuko icyo kintu cyo kugarura abasirikare bari barirukanywe bakagarura mu kazi kandi bashyira abandi bari basanzwe mu kazi bashyira muri retraite
ari gihe cy'intambara, icyo kintu cyabaye nk'igikurura umwuka mubi mu ngabo. Ibyo byarabaye ariko ikibaho kubera nyine urumva ntabwo byari kubura icyo bavuga ko nyine bateo para komando kuko byarabaye yarahagurutse igeze mu nzira bavuga ko muje gukora kudeta ibyo byaravuzwe ariko nuko kudeta yari gushoboka gutesha ibita majoro atayirimo kuko wagiye kuhagarika ni generali majoro Nsabimana amaze kubyumva agenda ajya kureba abasirikare babigumbuye bahurira hafi y'i Kanombe urenze ku kibuga cy'indege ahamagara komanda wabo majoro Ntabakuze araza arabwira ati musubire mu kigo cyanyu inyuma aho ngaho nyine hakurikiye amakuru menshi yaravuzwe bati bagiye gukora kudeta bagiye guteka ntabwo ari gushoboka igihe eta major sheta majoro atabigiyemo mwuka mubi warabaye ibyo byo mwuka mubi watejwe nuko bumvise yuko birukanye banyemere utrete abasirikare bakuze ahubwo hakinjira abari birukanywe kubera ibibazo bindi ubwo ntabwo byari kubura ariko ibintu byarangiye neza ndumva aricyo nabivugaho. Nyuma numvise ko ngo majoro Ntabakuze yaba ari mu bantu bakijije Dr. Nsengiyaremye Dismas mu ntambara muri kiriya gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi byaba ari ukuri? We nibyo gihita imaze gufatwa kuko nakubwiye nyitangira yuko nyine Premier Ministre Nsengiyaremye namutelefonye indege imaze kugwa imaze kuraswa hari umukuru w'igihugu kuko nabonaga bikurikiyeho kandi kubera ko nabonaga yuko yari umuntu ushobora kuba objectif ari vulnerable namutelefonye ko twari inshuti nabwanye dore bibaye nubwasigaye mwafata te precaution hagati aho ngaho yagiye yihisha kuko n'abantu bigeze kujya kumushaka iyo bashaka kumwica ariko ntibamubona nyuma rero igitaramo imaze gufatwa abantu refuza arumerimo kugira ngo bave muri za position n'ibindi yaje kwigaragaza ajyanwa na majoro Ntabakuze ari kumwe na ekonomi mu ofisiye wundi nubaha bamujyanye Gatumba sizo bamujyanye ariko nubu bamukije ubuzima ibyo nibyo ni bamukije rwose iyo atahaba ntabwo ari gutambuka. Urakoze cyane majoro Karangwa nagira ngo nkubaze niba hari icyo ushaka kongera kuri iki kiganiro. Nta kindi ndagira ngo rwose 6B Musanga Forum ngushimire cyane nshimire radio yanyu ishakwe icyo nshimye rwose kubona ibyo bintu bivuzwe ku muntu afite uburenganzira bwo kwisobanura nawe nyeka ariko icyo turwana demokarasi niba umuntu akubeshyeye cyangwa akavuga ibidasobanutse uho umuntu urubuga niba akwisobanura mbona aribyo byiza. Murakoze cyane muzakomereza aho ngaho numva nta kindi rwose nakongeraho keka wenda nyuma wenda saa kunzi niba ngiye ibyo mvuze niba ashaka kongera kugira icyo avugaho nkumva yuko ari ahandi yongeye gutana ahubwo nabwo nzongera mbake ijambo. Murakoze. Murakoze cyane ndagushimira nyine yuko wanze kuniganwa ijambo cyane cyane ko hari ibintu nyine byari byakuvuzweho ukaba uvuga uti ibi ngibi ntabwo ari byo ntabwo ari ukuri. Ndumva rero umutangabuhamya wacu Major Bamu Francois Sabakunzi nawe azabyumva nibitambuka kuri radio niyifuza kuba yagira icyo akosora nawe ijambo tuzarimuha kimwe n'abandi bose twagiye tuvuga mu biganiro turiho dukora cyangwa abo tuzavuga mu biganiro dukora uzifuza gukosora ibintu tuzaba twavuze akumva atari byo ijambo tuzarimuha ndagira ngo ushimire rero urakoze cyane. Ndagushime nanjye mugura mwiza urakoze cyane. Murakoze cyane rero wakoze ko wifuje kugira icyo uvuga ku byo twari twatangaje umwanya twaguhaye kandi ndumva washoboye kudusobanurira ibyo wifuza kudusobanurira niba nta kintu ushaka kongeraho rero twarekera aho ngaho urakoze cyane. Murakoze namwe. Bakunzi ba radio ishakwe inshuti zacu
iki cyari gice cya 12 cy'ikiganiro gutsindwa kw'inzirabwoba XFAR gukomeje kutavugwaho rumwe. Muri iki kiganiro mwumvise ibitekerezo bya majoro Karangwa Pierre Claver werekanaga ko ibyo twatangaje ikiganiro cya 11 mu buhamya bwa Major Bam François Abakunzi ubuhamya igice cya 5 cy'ubuhamya bwe ko ibyo twamuvuzeho bitari ukuri. Ni ukuvuga rero ko mpamagarira Major Bam François Abakunzi kuba yagira icyo avuga mu magambo make ku byavuzwe muri iki kiganiro kubera ko ubuhamya bwari ubwe. Nkaba nanashikariza n'abandi bose bifuza kuba bagira icyo bavuga ku biganiro byacu ko urubuga rufunguye, uzifuza kugira icyo atangaza turamutegereje. Murakoze.